Nta mugabo umwe, yewe nta n'umutwe umwe. Ahari umugabo ntihagakwiye gupfa abandi. Kana ka mama, njye utamenye njya nkuririra. Cavuzwa cyane nuko utamenye icyo so yasize avuze. Ntukiri mutoya, ntiwayoberwa ugukunda. Ngaho bura amaso tuyahuze, umbwire icyo ubona. Nta kindi, my sister, ni amarira atemba. Ndarizwa n'abakwibasira. Sinita cyane kuri igitera, nita ku bimutera. Nka siyanse na tekinoloji n'ubufindo, mumubwira ko wenda ejo imvura izagwa. Ni umupfumu uzwi, ni ubushobozi. Uzabona inkangu zaciwe n'amarira za Joshua, arimo aririra imfubyi, asengera abapfakazi bandagaye hirya no hino mu bisagara. Ntuzibaze kubera iki isi nta mpinduka. Hari ihame ntakuka: bamwe barye, abandi bapfe. Kuvukira dobandi sinari mu Kiyovu, wenda byahereye aho, ari ubushake bw'uwandemye. Uyu mubumbe wikara gutya uzana n'ibyawo. Nta cyagize itangiriro cyabuze n'iherezo. Umuntu ni nk'ivu, serwakira igahuha. Wagenza buke umenye yuko uri mu mataha. Bubatse ahakomeye, bubatse ku musenyi, ni nayo mpamvu ubona buri gihe bajegajega. Njye sinjya mvuga story z'ubwana nk'ababana, ndapowa nkumva ibyo bavuga tukanabana. Naciye akenge ndeba isi no mu nda yayo. Nta mugabo wageze kuyo yashatse nta kuya. Ndaseta ibirenge, naho abandi bafite ibya mirenge. Njye nkora ikindi ku mutima mbanje kugisha Rurema inama. Sinzigera ntinya umuntu nyiri munsi y'ijuru. Nzarya duke, ndyame kare, hanyuma nshimire Imana. Nyagasani niwe ugena umunsi aguhamagara. Ndabizi nzataha, wita umwanya unega iminsi. Ntuzi itariki Rurema bintu azanjyana. Nk'umwikorezi w'amaganya ya rubanda, mvugira abakene bamwe bahoze mu mwanda. Umugisha ube ku bakunda urukundo mu bantu. Umwijito ni mubi cyane, utera benshi guta umutwe. Iminsi n'imitindi burya, iby'isi birashira, wa mugani wa wundi, binagenda tubireba. Ndabizi hari abatwanga, njye sindi cyabakanga. Uzavuga nzakora, ujye ubaho uko ushaka, gusa twese turataha. Kwambara ikote buri munsi si byo biguha, twe n'abacu gukora bizaduha. Mwana w'umuntu, dore igihe ni iki, subiza umutima mu nda, ufite uwagukunze. Bisaba gukomanga agakingura, agutegeye amaboko ngo umusabe icyo ushaka. Byaba bimaze iki kuba ufite ubutunzi, ubuzima bwawe ukabuharira iby'isi? Iby'ubu turabisiga tugataha. Ngewe nzisunga Yehova, niwe utunze. Reka twinywere amazi, kuzimu ntayo, abapfuye barabonana. Amina.